Yes, good morning, church. Mwaramutse. It's been a long time without coming to the church, but since I come to the church, now I received testimony. Nari maze igihe ntaboneka, none mu gihe maze igihe mboneka ngize n'amahirwe atanga ubuhamya. So actually, ever since we received salvation, we heard from Pastor Oxopak saying that living spiritual life is very easy. Nyuma yuko twakira ubutumwa bwiza twumvanye umushumba paka ko ubuzima bw'umwuka bworoshye. Actually, when we receive salvation, first year, second year to fourth year, you are very happy. Mu mwaka umwe ibiri itatu ine tumaze kwakira agakiza twari twishimye. Last Sunday when we heard a sermon from Pastor Ko saying that when Peter was together with Jesus, he was very happy. Nk'inyigisho twize ku cyumweru cyashize na Pastor Ko, Petero igihe ari kumwe na Yesu yabaga aguwe neza. Judas Iscariot was very happy. Yishimye. When he was living with Jesus. Mu gihe yabanaga na Yesu. So actually when we used to live the church, we used to serve the church, we were very happy, very happy. Mu bihe tuba mu itorero tukarikorera tuba twishimye. But from last sermon that when Jesus saw Peter, his heart was starting to exalt. Ariko umutima wa Petero watangiye kwishyira hejuru. Saying that now I can fight for Jesus. Avuga ati ubu Yesu nanamurwanirira. It's like when we reach like a fifth year of salvation, we start thinking that now we can do something in the church. Ni nka nyuma y'imyaka 5 twakiriye agakiza tuba duhiga ngo bitorero twanarirwanaho. So we are thinking that every time when we receive someone from the pastor, also we exalt our hearts saying that now we can preach. Iyo twumvise ikibwirizwa cya pastor turavuga tuti ariko nanjye icyo nabwiriza nanjye. Because I have spent like first year, second year listening to the sermon every day. So now even me, my heart now is lifted up, now I can preach. Kuko maze imyaka 5 numva ubu rero umutima ujya hejuru nti nanjye nanabwiriza. So I don't need to come to the church. Ubundi nazira iki kumva. Because now if Jesus has paid our sins, so now we are free. We have to go and do our things, so we don't need the church. Niba Yesu yaradupfiriye agakuraho ibyacu ubundi turabohotse nta n'impamvu y'insengero. But when I come to the church, when I come back, I heard that those Galatians now they made their righteous. Rero ngarutse mu itorero nahuye n'inyigisho nk'abagalatiya noneho bahimbye gukiranuka kwabo. You know that pastor said that now Satan is cunning, you know? Satani pastor atubwira ko ari umushukanyi mubi. It's like when you marry a wife and then your wife maybe is beautiful and then you start thinking that now I should have another wife. Ni nko gushaka urugo umugore ukabona ni mwiza nyuma atari kuwamushyiraho n'uwa kabiri. It's like when we come to the church, now we know that we don't have sins, now we start saying that now we can do something great. Noneho waza mu rusengero ukabwira ukuntu utakira umunyacyaha utubu noneho nakora n'ibirenze. So then we decide to leave the church. Ukananzura kurivamo. But sincerely speaking, the person who needs the gospel is the person who received salvation. Ariko mu by'ukuri buri umuntu ukenera n'ubutumwa ni wamaze no kwakira agakiza. Because those people who didn't receive salvation, Satan he doesn't need them because he already have them. But you who received salvation, you really need the gospel every day. Wowe rero ukeneye guhora mu ijambo ry'Imana kuko Satani ni wowe agenza kuruta batarakira agakiza kuko barabafite n'ubundi. Like Peter saying that now we can fight for Jesus, but after later on he come to realize that he is a very weak person. Petero rero ati Yesu nanamurwanirira haciye akanya nibwo yabonye ko nta muntu murimo. So now I have received, by the grace of God, I have received the heart saying that I am the real person who need the gospel every day. Kubw'ubuntu bw'Imana maze igihe ntahuye ko ndi umuntu ukeneye guhora numva ijambo ry'Imana. Even though I cannot come to the church every day, but I need the church. Thank you. Nshobora kuba ntazaboneka buri munsi yego ariko narabimenye ko itorero ndikeneye cyane ndabashimiye.